basa tiba gomu byashuye nkaba ndigarukiye hanyuma green card nayo yongeye ateje na fotoria magazine ikabira yizanye reka turebe abashaka amahirwe kujya gutura kwiga muri amerika cyagikorwa ngaruka mwaka cyo kubona amahirwe yo kwiga gukorera ndetse no gutura muri amerika cyongeye cyagarutse La photo isanzwe ifite ubunararibonye mu gufata amafoto professionnel barabigufashamo. Tigute rero. Turagufasha kubona amafoto yabugenewe yujuje ibyangombwa ndetse tunagufashe kuzuza imyirondoro yawe hifashishijwe ikoranabuhanga. Ibyo byose kandi tubikora mu gihe gito kandi ku giciro kiri hasi cyane. Ngaho rero, gerageza amahirwe n'umuryango wawe wabona kuri iyi nshuro yari wowe. Dusangiye mu mujyi rwagati mu nyubako ya Centenary House ku muryango urebana na Fer Rouge. Ushobora no guhamagara kuri nimero 0783 788 95. La Fotoria tujyana igihe nawe rero ntikigusiba. Sasa rero nyuma ya La Fotoria magazine tugezeho green card, reka duhite dutangira filime yacu uyu munsi yiswe ngo iki The Cure umuti musobanuzi ni wawundi ni T-Bag. Dutangiye batubwira ngo iki kurikira ati mu mwaka w'2021 virusi idasanzwe yatatse isi ndetse yinjira mu batuye isi bose. Iyo virusi ngo yakwinjiragamo yamaraga amasaha 28 uwo yafashe agapfa. Ati kandi nta muti uyivura burundu wari wababaho kugeza uyu munsi. Bishyize bite rero dutangira filime yacu, dutangiranye umugabo yambaye amataburi nimba atari umwarimu ni umudogiteri ageze hano baramurasa. Oh my god, mana yanjye amurasa aza guhunga. Virusi yateye umuntu igiyemo amasaha 24 ntayarenza muvuga corona iyo nayizanye aza hano sinzi baramwirukanyiriza iki afite ivarisi mu briefcase yinjiye hano atatangira icyuma aguruka. Filime mbaza ni uyu munsi ni umudogiteri ufite ikintu ari gucika tutazi ni igiki. Wumva shaka hantu hagarara tuze tugutabare. Abantu bose bapfuye men bapfuye. Komeza kuvayo bari kumwirukankana ntituzi yarazira iki icyo afite ntituzi ni igiki. Umuti ndawufite bishe buri muntu wari uri muri labo laboratoire. Victor, pull over. Victor, agarara kuri iyo nyubako y'umweru nohereza umuntu aza gutabara byihuse. Arahagarara. Mane sinijuru. Aha, ajya aho baramurasa. Umbe, yari ya antibare, barashemo kabiri ahita apfa. Doctor Rombros, ati ibintu byose bimeze neza. Hari umuntu urashya ahita aza. Vayo, ati uyu muntu uje kutwiba ni nde? Ati kesi yacu twari dufite, cyangwa se ivarisi. Hari umuntu uyifashe barayitwaye. The Cure ni filime tugiye gutangira abagenzi nababwiye filime ngufi nziza ndetse y'ikinyejana. Ati iyi mission mbazaniye ni ingenzi kurusha uko wabitekereza. Ndakohereza na SEAL team. Iyi ni misiyo twise F-35 bahise bahamagara mu masinari bamuhe ikiraka ajye kugaruza umuti wibwe. Kurikira iyi misiyo ntiyerekeranye n'umuti. Ni umugabo hano. This is the miracle cure. Uyu ni umuti w'igitangaza. All traces of that disease in your daughter's system. Ati umukobwa wawe nawe yaranduye atariko yingiza muvura virusi mushyiremo burundu. Ni umugabo ajya guhikira aka hano nta mafaranga bari kumuha atariko igihembo. Uko umukobwa we wanduye bazahita bayimuvura ikamushyira mu mubiri burundu. Ndabizi uzanshimira uzajya uhora ushimira. Ati mubyeyi warakoze gukira muri iyi misiyo. Ava Yohana bamuhaye abagabo barenga ijana ba SEAL team mu modoka 15 atangira kubakurikirana kuri satelite bajya kugaruza umuti waraye wibwe. Ati mu minsi ibiri ishize laboratwari yacu yari muri California yaratwitswe. Umugabo watwitiye laboratwari zacu bamwita Powell bahita bamwerekana hano. Umugabo ni wa mugabo umwe wibye virusi yasa umudogiteri avayo bari kumuhiga uyu munsi sinzi ko abacika. Ati bari mu banzi barimo baragenda bajya muri headquarter kugira ngo umuti batwibye nubageraho bahita bawugurisha. Kora uko mushoboye umuti mumugarure. Noah umushyire kuri extraction point ahantu aza kubona ukuntu aza kugaruza
gufata umwanzi urimo uratujyanira umuti utwara wagiye kugurisha nawe wahita utangira kuki kimbuti igikoresho aragifi afaye imbunda bazinga y'ikinyejana ikindi kigabo ati power Delta team, your orders are on standby. Atum umkobeso mwanzu mwirukankana. Umujyana kuri extraction point. Bise Delta. At aho no ari bumusanga gahita murasa kamufata kamwambura ibyacu. Kipe turafite hano. Asir team team ikomeye. Hands of just one guy. Delta team. Ati numugabo umwe ntagari buducike. We'll sit tight until further. Fire. Roger that. Sawa, copy that. Ibyo bintu turabyumva. Tabaza hano wagiye gutangira ari cyacu hano sinzi ni igice. Bumbe afite indege. 6059er, I'm ready to engage. Do you copy? Ati rero ni iyi ni saf uyu ni Safaya. 699956. Muriho muranyumva. Ati Safaya agiye kubabera ijisho. Genda barangira hano abantu bose bari kunyura. Ese bacungira umutekano. Ni umukobwa uri mu ndege. Mwitera imiti. Mwitera imiti hakiri kare uyasigaranye amasaha atatu yitera undi. Wowe gutitera umuti wawe. Reka reka ngenda cyafite amasaha abiri yose. Umva ni amasegonda 20 mbere y'uko witera kugira ngo iyo masaha 23 aza kukurangirana ukaba wapfa. Ati nge ntari ibi. Ati ibi ngibi utekereza ko bihendutse ariko uyu muti urahenze ku buryo utabyumva. Ni abagabo bari hano ni SEAL team. Bafite indege iri hano urimo wamwita Safaya arimo arabacungira ndetse aza kubarindira umutekano bagiye gufata igisambo cyabibye bazanye umumashinari bise Noah ndetse na Power Afayo Safaya aje kubacungira ni kwitera umuti wanjye wanze kandi nsigaranye iminota itari iri munsi ya 40 oya n'ubundi ni iminota 40 ugomba kurangiza misiyo mbere y'uko usubira kuri base umva iyi ndwara turaza kwirwanya tuyikira tumbira byose tugomba kubanza tugatsinda uyu munsi Noah umukobwa wawe ni watezeho amakiri wahita Fayo umasinari bahaye akazi Fayo arasimbuka mana yizi nijira umugabo uri ahangaha asimbuka iyi moto kiri kugenda kuri kilometero ijana mu isaha ese utaka Fayo iyi nkende niyo bahaye akazi ko gukora yonyine bayisimbuje abagabo barenga ijana ibaze nawe umugabo umwe afuje abagabo barenga ijana Afayo ati Safiya agiye kukubera ijisho kuyobore ahantu bari umujura utibyana ari kugenda anyura bahise bigabagabanya mu makipe abasore barenga ijana ba SEAL team Afayo twose twageze muri pozisiyo dukeneye amabwiriza batangira gukokinga imbunda aho igisambo kinyura hose bagiye bagishora ahantu no wari ahita kirasa ubungubu turategereje batangira gukokinga imbunda barazifite z'ikinyejana imbunda ni umwanda umeze nk'umwanda wa kera tutaje guhera kuko ni umwanda wa kera umera tugaruka hano hari umuntu uri mu modoka hano imodoka nziza Okay, I got it. Okay, ndamubonye hano ari kunyura. Ni iminota itatu akaba kugeze uri hano atangira kwakisira bamutangira igisombo bagitangiriye. Sinzi. Ariko kinyi mbunda arayifite. Umva ageze muri position yawe itegura guhita umukurikira. Umujyane ahantu no wari. Igisambo cy'igitambuka baragikurikira. Igikurikiye bamwise. Is appear. Target is right down below me. Heading west. Buckle up. Ati natwe duhita dukurikira bari hano bari baje barahano barakurikira Noah ni ugomba kugifata niwe bizeye atarimo araza aho ngaho muri pozisiyo bise alfa genda umutangire uhita umuhibye Fayo Fayo firime ntayizanye uri hano arakurikira aje kugishora ahantu hari umutego w'umwanzi ni Noah mufate murase uganisha ahantu aza guhita bamunyata Fayo firime ntayizanye ntayizanye Fayo Fayo Hey! Fuck! Tangira kongezamo nawe ntashaka gufatwa afite umuti babibye muri laboratwari y'uriya mugabo muteje abantu ijana biyongereye inyongezi ivunje abandi ijana Target's gonna be coming in from the right. Icyo igipimo kirimo kirakwegera ahagana iburyo. Afaza gutangira gushyiza bugufi imbunda yikurayo. Ni zimwe bazihinga, zimwe ziza cyane aragitegereza. Aragitegereza. Stand by, witegura araje. Agihinguka baramuha. Inyuma baramukurikiye. Hano wana waratse. Aramucika. Aramucika. Iki target iracyarimo iragenda wongera uhindure pozisiyo. Noah, hey! Afayo yinjira tano Noah arakurikira kiza bugufi araserebeka hano Afayo ni Noah bamwise Noah ni masinari we ntazahemba igihembo afite ni uko umukobwa we bazamuvura bakoresheje umuti wa nyawo paniriya biteraga imara amasaha 24 umubwira ati uyu muti ni igitangaza
vayo kurichi umutazi barafite bo habuze gato akomeza ni Noah vayo umusoro unyarutse byo ibaze nawe umuntu bahitimu y'abantu ijana akavuga turi kwino ushoboye aka Noah hindura position to the extraction point ajayo arimaraza ikati ibumoso uhita umutangira vayo akata feri pira rakurikira no araza aca hano uriwe inikanzemo umusore uri ahangaha basimbuje bakabijana ntasaza ihebe igisambo kira nanko kiruka gikatangira kukira kiramusubiza nacyo nanko kiruka we nanko kiruka iwe afayo baramukurikira wumva aramwe aragenda kwegera umva dufite situasiyo hano mukomeze namwe mujye kuhataka kira buravuye hano bamwise Bruce afayo bajya gutangira bagishore ho no wari niwo sniper bafite gishoboye akazi wagenda n'amaguru bavayo baramudepasa abasore babiri bagiye kwikorera atumva uyu mugabo turamufite wowe komeza misiyo yawe bafayo sinzi tageti baramuha magazini yose imushiriraho ariko nanko kiruka sinzi kurikira umva irakwamye hindura magazini hindura imbunda kwanza umusore nawe uri hano afata indi bira vayo hano umva murase imbunda irakwamye umva ngo yakwamye ukivuga ni ibiki bakivuga bakwamye bahita bamuha igisambo ntikiruka shoferi nawe baramuha nta gahunda yo kuruka mfite mana y'isi n'ijuru avayo ageze hano baramwambara sinzi imodoka yarabandagaye abandagaye wari umutegereje saa sita aramukura akomeza gutekereza ibi numva ni ibiki ngiye kubona abona hari imodoka yaje ya kumanga sinzi habuze gato filime nayizanye niwe filime nabazaniye Noah, byuka dore agiye kugenda ugiye mutangire mu nguni igisambo cyarakomeje arakurikira niwe wamushize inyuma wagenda cyose kigana aho Noah aherereye igihe avayo hano aratangira sasa sinzi noneho umva wowe sigara inyuma nombere yuko murasa subira inyuma cyo gihinguka arakiraza sinzi noneho ko cyacika Noah ntahusha ahagaze mu muhanda rwagati kirenze umuhanda sinzi kumanga igisambo cyabigwendeyemo nukoze akazi keza Sapphire 1 rero akazi karangiye ushite usubira inyuma akuramo ni umukobwa Sapphire atwaye indege bise 9-6-6-5-9 reba asigaranye iminota mike 24 irahise aza hano igisambo barakimushoyemo bakirashe zitwara ivarisi yabo azarasa kitaza no kumusohokanamo ni umugome bamuhaye akazi bamwizeye ahita amanuka azareba icyo arashe bigenze gute gusa turabibonye ivarisi barayitwaye Noah ukoze akazi keza uyu munsi noneho Sapphire agiye kuza gufata yagusubize kuri base ndabyumva fan bose ndabyumva akazi karakarangije shyira pin kuri nimero cyangwa se ku murongo w'ibanga batabasha gukurura sinzi impamvu mushyize ku murongo w'ibanga kandi nimero zose bakoreshaga Noah's closing in on your location. Noah, ari kuri location agiye kumutwara umuti yawe ubonye. Agiye kuzi wawe hita umurangiza azi ko umuti tugiye guha rubanda ariko ibyo urabizi ntabwo ariko bimeze afande ndabyumva kumbe baramugambaniye umuti yaharaniye azi ngo ni uwo kuzavura isi abagabo bashaka gukoresha mu nyungu ze ariko kuva yamenye ibanga bahite bamurangiza okay akazi turagashoje aho uguze akazi keza ahita kokinga arabibona ni masinari yikangamo kiramureba arabibona ahita azingura ya yindi yo sinzi reka turebe ufite imbunda yizinga murashe
yatangiye kurasa abantu barakagira ibirere abagabo nta numwe wagaya nowa nasanze imbundira mu kwaka ashyiramo indi abonye itari nta indi afite hafi akina biroko baramukurikira ntayizanye yarabandagaye isasu riryana kurusha kuvunika fata umwanzuro utayangaye umusore wacu sinzi yaguye nabi sinzi birarangira gute wagenze filime nayizanye yakubise umugongo hano kiza hano ntabwo kinyuzwe kiza kimwongera kina biroko arahakira wewe murezo ni kibiri kujya aho ngaho biri kujya mbere Jesus Christ. Mana isiri Julius Christ. You just bring me my case back. Umva nimba gukize rero. Zani rivarisi yanjye. Sir, hostile targets are closing in at coordinates 2. Umva nge mbonye. Kandi abantu bari kutuza badukurikira. Imodoka 12 kandi zacu ni 15. Oherejwe imodoka 15 ariko bonye zindi 12 zikunyera zagira uno mugabo. Enemy personnel are now leaving their head. Umva dufite abantu tutatumiye bari kuza bakwegera gira vuba unzani rivarisi mbere ko bakugeraho. Bose bamubwira hita ava mu nzira. Fire! Imodoka 12 zibakurikiye kampani irashaka kampani yatubye bariya uriya mugabo ngo aze kwiba ntago bemera ko varisi bacika baze sasa bapfayo n'ibiraro bafite ronca bafite intwaro zikomeye ngabo umva vaho ngaho gira vuba ni varisi abikora yitonze ni umuhanga twamubonye nta papa yinjira mu kamodoka bavayo imbunda bafite zikomeye ni imodoka 12 zirimo abagabo batojwe atangira icyuma herera reka turebe barakurikira imodoka 12 zaje kwiba tugende tugaruka mu kirere kwa safaya umva tugize ibibazo nonaha ndakubwiye hita usubira inyuma utange backup ujya gutanga ubufasha misiyo yawe ntirangiye umva unowa ugende umurangize yerekeje kuri safe house umva njyewe nkeneye umuti wanjye kuwitera vuba ariko usiriseriye misiyo nari nayirangije I'm gonna land. Have my shot ready for me. Ubu ngiye kumanuka misiyo nayirangije. You don't do what I'm telling you to. Wowe urakora ibyo nkubwiye. Get that shot and I will watch you rot in that. Umva ngenda abandi kukureba ugomba gukora ibyo nkubwiye. Ndetse nzaguhemba nkubye kabiri. Isa fire. Iminota yenda kumushyira nashobora gupfa. Ariko barambwiye ati misiyo yawe ntirangiye. Kandi bari bamubwiye ngo asubire kuri base. Avayo hano tugaruka kwa Noah. Atangiye kuguruka aracika. Ubwo biva. Ati turamubonye. Murase. Ufite ivarisi barakora. Avayo hano. Sapphire agiye kuba gukiza humura ntagati ndafite amatungiro intoki nta gitungiro kibara murasa mbere afite icyo yizeye bari babonye ari umusazi mbere afite icyo yizeye Sapphire ahita acaho Reaper can handle the rest on his own ok noneho wagenda abasigaye arabifasha genda wice Noah Noah aratangira kuguruka noneho bamushyizeho intege ajya kuri safe house afite safe house ye gusa bavumbuye hano batangira kumushakisha bamenya aherereye he avayo bamugambaniye kandi bari bamwijeje kumbe umusore ahora ari umusaza avayo Sophia turamubonye ahantu ari ageze safe house mwitegure mbere yuko akwitegura atangira gutegura utwibanze amasegonda 20 ndabamugezeho atangira gukokinga igikoresho aragifite bamwise Noah baramubeshye ngo umwana we ngo bazahita bamuvura namara kugarura umuti kumbe sinzi umwana we yari yaranduye biragenda gute avayo arasohoka agera hano ageze hano abona haratuje cyumbe baramuhushije avayo ayiwe bari bamurangije atangira gukina biroko akina biroko ndamufite batangira kumurasa nanone ni Sapphire ari mu ndege ndamubuza afande arakata asubira inyuma aramubuze ni Noah bamugambaniye sinzi aranyarutse avayo hano aramukwepa aracika agera hano arakwama kumbe Sapphire ntacikwa ari mu ndege y'ikigejana kumva arimo ariruka ntagukira murasa imbere yuko agera kuri tano biraherera he Noah atangira kwirwana aramurasa Noah aritabara aza muri tano sasa aracize avuye kuza n'ibyibanze umva murase mbere yuko asubira inyuma umurase mbere yuko aza gusubira inyuma agatwara kesi ivarisi bagera hano n'abasore umva tugeze kuri site aho yihishe aho tano binjiriye utegereje itegeko ryanyu umva mumuzana ari muzima cyangwa ari umupfu
We're not getting the douchebag alive. Aho muri atumuzana ari muzima. Atumuzana turamwongera ibihumbi ijana bya bonus. Bavayo. Out gets $100,000. Ati ndasubiramo. Uwumuzana namuha ibihumbi ijana byiyongera kwe nabemereye. Bavayo. Uwo bajye kuzana twamubonye ni Noah. Ntakorwaho. Ibaze na umuntu uvunje abagabo ijana ba SEAL Team kandi warasubira ageze hano. Atangira kubatega. Arabasegura. Atangira kubasegura. Umva mukene mwinjire araboshye kandi kwabibonye Noah yabasegu mwinjire asigara inyuma araboshye araboshya twababonye abateze imitego myinshi kumbe umugozi ibisasu nga 20 icyarimwe byarabaturikije Noah ntakina ni masinari yahoze mu gisirikare sinzi avayo hakiri mu myotsi batari yitegura bakijarajara bahita barasira mu myotsi bose ku murongo nta n'umwe wasagutse kiratsaba ari hanze yiwe ahita kokingine avayo azabarasa ni Noah ageze hano baramuha banagira akantu umva mbwira uko bimeze neza naje musohoye kumbe bamuturikije atarangiza kuva ko ibintu bimeze neza Noah ntakina ayiwe tugaruka hano baramurasa ingawe nawe Varis agomba kwiruka arayiruka na hayijyana ibisambo byaje imodoka 12 bajyayo dukize inyuma sasa imodoka abarasa agenda inyuma areba inyuma arabarasa ayiwe firime nayizanye ni de cure umuti nitibaga umusobanu ayiwe arabarasa kuwe tugaruka hano Noah atangira kwirwanaho mu mugeri ni mubi ni masinari arakarasa kumva vayo umwemeze bavayo kura yimbu ndakirasa kitaramutangira kitaramubanza kiranagana arakibona gifite gere ntacyo avayo agikurira mu pini pina yiwe sohoka yanga gusohoka baraturitse firime nayiza baraturitse umugabo ni mubi Noah nawe hano tugaruka arabarasa ayiwe firime nayizanye ndekiwo umuti avayo umugabo uri hano nawe ntibamuve inyuma ni benshi utegereje ikimubera kicyo akwiriye avanayo kimwe gituritse ubundi kino kirasa batayo agiye kukirasisha umuntu umwe ahita afungura sentire yitabare sinzi yaramuhaye arakiranye kirasa umusozi amabuye yaramanutse ku rutare arabagwira bose ku murongo sinzi umugabo ni umuhanga za modoka zose uko zakabaye atambukamo yemye inyangamugayo turapfuye nta n'umwe yasigaye amabuye hano nta n'umwe yasigaje umugabo ntakina tugaruka hano avayo bamwise Noah ukigera hano aha kurasa zakora sasa noneho ni ingumi ni imitsi ingumi ingumi ugiye kugera ahantu bari kubaka ahantu bari kubaka mujya kujya mwitware neza construction site bafayo kugera hano zirakwama ziraturuba imodoka iraguruka sinzi bayise dekiwa umuti nayizanye avayo injyana bashyira byaryoshye bamwise Noah ahanganye n'akagabano ni koroshye akasiriti ako muri si ingumi y'amatama umugeri w'amatama noneho imbunda byanze kuramo arayikoresha nk'ubuhiri aramurasa arakwepa habura gato habuze gato aramurasa yaramuhaye iryo mu nda Noah ni mubi karabyuka karagaruka akagabo ni kako kizima yarakemeje ndapfuye uzongera ahita akira ati to
Nari sohokeye uzi umugabo hano bamuriho. Imodoka zose zamukurikiye zabaye uburere. Atambutse yemye. Sinzi. Ivarisi banza hitabaye. Gusa wibuke ageze hano araparika. Wibuke no wabamugambaniye kandi iki ngiki cyo cyagiye kumuraza. Avayo hano afungura hano sizaje gukuramo iki. What's he getting out of the truck? Nose ni cyari gukura mu modoka. Bikanga ni gukuramo iki no? Yazanye imashini, imashini, torotoro, tinga tinga, urukezo, irabaga nta kisiga, arabiteguye. Bikanze wati nicyari kuzana kokinga. Ku murongo, zose, nta numwe sizinyu. Yahagaze umuhanda rwagati, rwagati, rwagati we nayizanye. Ku murongo, ayiwe, ayiwe, ngubi barambura shimodoka icikamo kabiri asigara ku ntebe gusa. Mugabo ari bikaza atari ko nigice giye kuvana muri kare akamodoka ke none kinavanye yo bararashe bipfu busa yabandagara ava mu nzira arangije afata pause muzongere asubiza igikoresho ke yahagaze rwose nk'umusaza arafunga atangira icyuma rikomereza ariko sinzi birarangira gute hari umugabo hano bagambaniye avayo ni Noah. Ibyo mwankoze, ibyo mwankoze sha, ibyo mwankoze. Avayo. Areba, ni Ripa, Ripa aramureba acikanye ivarisi. Ivarisi arayicikanye kandi yamugamba, umva nta yaje kumutegera hano. Yaje kumutegera hano. Atangira kwiruka. Aha nari kwiruka mwibuke hejuru, hari Safaya. Safaya ari mu nzira, ari mu ndege sizi kwa mucika. Ageze hano, ari mu kibuga cya wenyine ngo kwiruka muri stade. Mu kibuga cya stade. Ariruka agenda arebe iravarisi batagira aho bayitwara ageze hano arahagara inyuma ye inyuma ye inyuma ye akina biroko baramurasa Safaya ntakina bamugaruye ku mishoni ku mishoni sinzi sinzi uwa biragenda gute umwana we bamubeshye ngo bazamuvura ariko dore ibyihe kumbe Safaya nawe yaranduye yaranduye ntabyo twari tuzi atangira kubura ubwenge umuti banze wamushiranye basa yamushiranye asigaye kuri zero kuri zero ubundi urapfa ariko nyina umusirikare ukomera umuta wanyuma ukoresha amasegonda yanyuma umwuka wanyuma avayo hano ni Noah akata ku munsi y'ikiraro avayo yanjye gisize aha ikihe kiraro twabibonye akurayo kiriho imbuzi hinguka akiri hano baramurasa baramuha indege imbere ye suwirimo twamubonye ntamerewe neza virusi yaramwatatse kandi amasaha yamushiranye bamubwiye ngo njya kwitera undi muti ariko misi irangije avayo indege itangira kwikaragabura control ha aya niyo mahirwe sasa aya niyo mahirwe imana yemerwa ntihumbya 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 atangira kumuha atangira kumurasa sasa baramurasa ni Safaya magazine irangira shirami nta kanya ko kuruhuka nta n'umwanya wo kwitegura abonye byanze ahita kurura ya ntebe imukuramo ndege isigara yonyine sasa arahunze Safaya ayo adapfuye abuze gato kureba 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 indege yaje musaza sinzi niba hakira sinzi niba kira filime nahayizanye indege yaguye ha Safaya arabyuka Safaya arahunze gusa twabibonye ubuzima bwe buri habi tugaruka hano hari umuntu waje ari kumodoka keza hano keza cyane nakaka kandi ngendamo ari kuza yumvira radio ari kumwe n'icyuki ageze hano abona umuriro mana yanjye bakurayo selfie bafata aka video bari basohotse bagiye ku gisenyi tamu tamu ku mazi bahura n'ikirori mbega umuriro we sheri wabonye wabonye nibi nibyiza nyaburanga avayo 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 araza Jeep bimeze bite? Musaza ufite imodoka nziza. Yewe waretse nkareba arafunga. Musaza siko wavuze kureba nka mbona winjiye. Urakora iki? Umva hari ikibazo se nyamuse nyitwaye. Umva wampaye imodoka yanjye. Bamutwaye imodoka. Ni umwana. Ubundi iyo ugiye kwibudwa hari ibitubutse utwara byose. Utwaye imodoka ni umwana. Agenda areba Ripa ageze he. Ripa baramukurikira. Aramushakaho kopi. Komeza kuza kuri cye Ripa tugaruka kwa Sofia yaje hano yahunze agwa muri kaburimbo hagati ubuzima bwe buri habi awi ayiwe nari mpfuye we gusa virusi twayibonye iramurembeje iramurembeje akora hano afite umuti bamubije kwitera kuva kare awukuramo asigara uratakara nawe ubundi ho umutindi yanitse ntago riva sinza araharenga ati katurebe amubwiye ngo umushahara we bazawukuba kabiri narangiza misiyo ariko agiye gupfa sinzi reka turebe
aritera biranga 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 sinzi ni baharenga arageza geza biranga biranga this is safi yabanza agiye gupfa yari akazi yari arimo nta mutima mubi aratera biranga biranga finali byarakunze amasaha 24 yiyongeraho ararokose ahwi narimpfuye ayiwe yarapfuye habuze gato kwa kundi be imana irebere mbwi dahumbya byaciyemo banza arokotse nababwiye ngo umusobanuzi ni T-Bag wibuke Green card yaje imodoka isimwamba rikamyo ikamyo ayiwe umwanzuri upfu ni wa muhakigoza arapfa ni wa muhanido umva njewe nimba tapfuye garurira ivarisi ya I need you to get me that case before he finds me. Nipo ndashaka kungarurira. Ivarisi yange mbere yuko agufata. Aza kumwitegura sasa. Amwitegura. Ikomeye. Yazanye ndeba kure kirimbuzi. Nipo sinzi nimba harenga. Sinzi nimba ripo harenga hano hantu. Yaramwambaye. Yaramwambaye sinzi. Ehe, ibya wigeze nsha akura yindi. Ibya wigeze. Ibya wigeze. Afayo. Ikigabara kirashe imodoka iratumbagira fayo sinzi bamwise Noah kureba imodoka mu kirere fayo umuryango urafunga ibanza cyacitse ari hano arareba gihita kimwambara wakise ripa kiramwambara kiramuniga sinzi uramuhana kwa mbunda ararasa kirakwepa gihita kizambura mu kanya gato mu isegonda rimwe cyahise kizambura kishwanya gusa kuva yo hano igisongo kiramwinjira ni ripa kiramwinjira yo jatawe narigenje ntago gipfa ntaho kijya ni uruhu bikwire igisonga kiyikuramo ayiwe avayo uruzinga ariko ruranyarutse gihita kimuhina kijugunya hariya parikingi mbi kivayo hano sasa gifata imbunda cyakabonye karihambira kureba amasasa aruzuye aruzuye kikokinga tagira kureba yesu yesu kivayo umutungo akurayo icyuma ahita gikata ukuguru kinyuzamo abuze gato cyari kimuhaye aze yirwaneho cyamuhemukiye igumi igumi igakora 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 we ku giti ni igisore imodoka ivayo ivayo sinzi igisore aratora igumi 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 ayiwe igumi ivi igumi ayiwe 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 nowa yagowe yagowe arabandagara ava yarihambira arihambira yagihaye aka ayiwe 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 yaragikubise kiracanganya ikigwa havayo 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 ehe sawa ibyo wiyegeze ingumi ku yindi kivayo arakwepa arakwepa kiramuhina inkokora inkokora ingumi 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 ayiwe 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 nayizanye nayizanye ni ripa na nowa umukobwa we twaramubeshye ngo tuzamukiza ariko urabizi umuti ntabwo twawujyana muri public ntabwo twawuha rubanda ni kubwo inyungu zacu urabizi umwica atazaturega ntambara irakomeza arakimanika arakimanika ni igisa igumi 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 ayiwe ayiwe arakiniga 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 cyamwemeje ariko ni igisore gusa nawe ntacyo wagaya ishyiramo hano imodoka iraza irahaza arakiniga ayiwe ayiwe cyaramunize banza kigiye kumurangiza cyaramuniza buri ubwenge ripa ni umugome gusa na nowa ntasanzwe atangiye kubura ubwenge banza kigiye kumurangiza atangira kubona ibintu byiza nk'ugiye gupfa wese nk'ugani wabo watweze irusororo cyangwa inyemirambo murya abasilamu banza kimurangije nowa wacu banza apfuye kureba hano ntiyapfuye yajijishije ingegera areba abona imbunda kimuri hejuru sinzi ipfa waka ipfa tangira kuyikurura gahoro ivanayo nabyo cyiza nabyo cyiza gihindukiye ayiwe yarakidoze ibi nibyo bita kudoda imodoka iraza arahunga umusore arongera aracika habuze gato ripa yapfuye nabi koko yapfuye nk'uko abandi banyabyaha bose bapfa ayiwe
Nuwa habuze gato. Sasa burero, sinzi wa mugambani, wamutumye umuti, yabona kamugambani ari narawifitiye, sinzi aramukizwa n'iki? Filime yiswe The Cure, umutara ufata sasa ni Varese. Arategereje ni boss boss. Ari hano atangira guhaguruka rebe hirya no hino. Arumva nta makuru bamuha. Ari mu nzu nini byo. Nini avaye umutara ufite? Byari bimubangamiye bivanye mu nzira. Bosa kuramo rinete banza yemeye icyaha. Yabize byuya. Noah. No, you can hear me. Ndabize uri kunyumva. And I know you're upset. Ariko ndabize ko warakaye. You don't understand is this. Ibyo utumva ni ibi ngibi. We cannot give this cure. Uyu muti ntago twawuha rubanda. Tugomba kubyaza umusaruro. 9 billion people. Uyu muti uyu virus yafashe abantu barenga miliyari. Ntago wabakiza bose. Now I promised you I'd take care of your daughter. Njye nakwijeje ko umukobwa ngomba kumwitaho nkamuvura. Promise. Kandi itsezerano ryanjye ryizere. Return to me what is mine. Zanira umuti kuko nuwanjye. Everything that's happened is behind us. Ntago cyagomba kumenya ibyihishe inyuma y'ibi ngibi. You are running out of time. Igihe kiri kukurenga nzanira umuti. You are running out of time. Jyewe ahubwo wowe igihe cyakurenze. Cyakurenze. Ntago ikintu waza umubwira afite umuti avayo. Umuti nimba wufite. Ubwo uyu nguyu ayoboye isi. Kandi twamubonye nta muntu wawumukura mu ntoki. Vayo hano baramukatiye. Baramukatiye ati wowe igihe cyakurenze ntago nige cyarenze. Cyagusize avayo. Uzarimo arakireba. Iyi filime ni uko igenze yitwaga The Cure. The Cure nari nayizanye. Filime ngufi iryoshye. Iyi niyo filime umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri. Guhera bibiri na cumi n'umunani, bibiri na cumi n'icyenda na makumyabiri. Iyo filime yatwaye amafaranga make kandi irenze. Iyo filime bakoresheje bije ntoya. Ni uko byagenze. Bamwitaga Noah. Filime yitwaga The Cure. Bagenzi ni uko tuyitangije. Mwibuke na fotori ya magazine yabagiraniye Green Card. Usobanuza ritibago mbyayishuwe Kozo bagenzi ndabakunda. Naho ubutaha, naho ubutaha wazani yindi. Iyihe isi reprise. Byiza gusa gusa ritibago mbyayishuwe. Navuyeyo ni uko byarangiye. Umusaza aho yari mu itaje ni uko bayihanuye. Ntabwo yabashije kuharenga. Ni wowe muti niwo ufite. Nakomeje kugenda arwana n'abadashaka kumutugera kuri rubanda. Filime yarangiye. Bari kutwereka ibya nyuma. Ntibari kutwereka byose ibyo twashakaga ni umuti. Wageze mu maboko mazima.